kuri timu ya APR ishobora kuba iguye mu itsinda ridasanzwe, ariko nayo ndimo ndatera akajisho kuri iyi Vipers. Ngiye wumva uko mbitekereza, ni itsinda koko wenda rikomeye yisanzemo, ariko nabwo nayo nibishaka kutwereka ko ari equipe ikomeye, ishaka kutwereka ko ari equipe igiye guhangana ku ruhando mpuzamahanga, ko hejuru ya Sekafa irajya mu yindi competition noneho yigufwa, sibyo? Irajya ku rundi rwego rwo guhangana n'ama equipe arenza yanga turi kubona muri Sekafa, muri Champions League. Irajya muri Champions League. Niba rero ari equipe iri buze kubifita izo ntego zo kujya mu matsinda cyangwa no guhangana mu equipe yo muri Champions League, ni hera kuri izi ngizi zo muri Sekafa zisa nkaho ziri ku rwego rumwe nayo. APR hano ishaka kuhagwa, ndakubwiza ukuri. APR ibyo uvuga nibyo wamugani, niho tujye kwipimira, kuko ubushize twayipimiye twarebye mu nkera y'abahizi. Kipe zari zajemo zagiye zitwara ibikombe mu gihugu cyabyo, babonye ko zagiye zigora zirimo Azamu, ko ni imwe mu kipe meza muri Tanzania, wenda itsinda ikipe ya Power Dynamos. Ahangaha rero Gakwandi, reka tubwire abantu aya makipe ubundi ahagaze ati bimeze biti. Vipers niyo twari duhereyeho. Nyuma yo gutandukana n'umutoza Ivan Minaete, bazanye umufaransa hatari bita Denis Lavanye. Denis Lavanye ngo agira tactique zidasanzwe, nabonye abanya-Uganda bavuga bati kubanyo, ati omujozi mugukubide kubanyo mucyuse ko musajya lelelelele. Urumva iyi kipe yagiye isinyisha intwaro zitandukanye ya Vipers. Urumva basinyishiyo bita Joel Serunjogi, yunganga kati imipira cyane Joel Serunjogi. Urumva basinyishiyo bita Nicolas Mwele, ayo no mukinyi nawe bamaze kuba baterekamo cyane. Ariko ndabona ndege cyumwe baranifurizaga isabukuru nziza, uwo bita Alan Okello wayivuyemo, Starboy muri Tanzania, yezeze imyaka 26. Iyi timu imaze iminsi nitangiye imyitozo. We ndimo ndabona ibisuka byayo Vipers kwishobora kwica umunani Kigali. Bafana ba APR ntacyo bamugize. We Gakwandi byihorere. Iyi timu ya Vipers irakomeye. Mwizamu igira umuzamu Kingundu ni ubanzamo. Kingundu. Kingundu. Urumva? Amazina za bagira uwo bita Derek Ndahiri, tima yirimo wa undi wabaye muri polisi. Muri polisi. Urumva? Ashraf Mandela yamaze kuba yerekeza mu wundi wavuye muri polisi. Aha urumva ko nayimanuka nabakinyi tuzi. Toracura muzi mu ikipe y'igihugu. Yego. Warusimbi musajya hatari kuba hatara arakuba cyane uyu nguyu. Bakagira abo bita Milton Kalisa araba Milton Kalisa mbega piara mbega ibintu igiye gura nabyo bantu banje we. Milton Kalisa arabamanuka ari acenga abantu, niwe team captain. Zina remereye cyane Milton Kalisa alala, ndabo koza amaso ku bakinnyi babahanga cyane. Milton Kalisa. Bakagira bench rero iri habitwa basebagala, wa muzamu mukundane nyuma gukubitwa ibitego mu ikipe y'igihugu arahari, wo bita Nicolas Wadada kome wa Uganda Cranes. Abasajya hano barakuba umuntu, ndakubwiza ukuri. Nicolas Wadada ariko arashaje abayibereye bench. Urumva? Bakagira rero akana yamaye na Chukuma aracyayirimo. Chukuma wundi wabaye muri polisi nawe arahari. Sha Tarebu aha hantu urusyo sinzi ko arusyaho pe. Sha ndakubwe tugiye kureba Sekafa iryoshye byonyine kubona Milton Kalisa hariya mu mahoro. Abagande bakunda ibibuga binini cyane. Iyi ni nayo timu ugiye muri iyi Sekafa mfitiye ubwoba, ikipe bita Vipers niyizahite ubwoba. Vipers noneho uwa vitamina yite ngo yisigiye umupira ugendera hasi cyane. Abantu badukurikiye barimo baranyunganira bamugenda banyongeramo amazina. Hambwe abati yewe wese imbigaruko vuga uvuye aho
iyo ni team iteye ubwoba cyane ngo bafite n'umunyabrazil witwa Da Silva iramanukana umuzungu Vipers iramanukana umuzungu wewe Yunusu Kajeje amasezerano mashya musinye ntabwo ngira ngo muri bubona umwanya wo kurya ari amafaranga kuko uyu ni umuriro niba muri aka karere niba hari shyiraho ikinyobwa niba mu kiganda bakita ngo iki ubwo turimo turagenda duha amakuru abantu nayibonye ise yirukana irimo irashimira abakinnyi b'abasaza idashaka muri ikipe tayari mu minota 15 ishize igiye kumanuka intwaro yirukanye wo navugaga bita Nicolas Wadada kuri bench nakubwana narashaje arakuze tayari baravuze ati thank you warakoze and farewell Nicolas Wadada, we wish you all the best on your future endeavors. Bati igendere urashaje ntago twakumanukana i Kigali. Uyu Nicolas Wadada ati ntego tujyanye i Kigali ntago zo kujya kwicara kuri bench bamuseze bakibona tombora baravuze ati ntago twamanukana i Kigali abasaza. Basezereye undi musaza iyi Vipers izahura na Peri basezereye umusaza bita Livingstone Murondu bati we Murondu urashaje rwose turajyana intwaro z'abakinyi bato. Basezereraga urumva uwo bita Alfred Mudekereza Musajyayo bamwirukanye umuzamu bati genda rwose turashaka kumanura abana bato. Bashimira birukana uwo bita Bashiri Sekajya ariko abagande nkunda amazina yabo di Bashiri Sekajya wewe Sekafa ugumenya nzayogeza wewe aba bantu bagiye guhura na bamemeritaho mvuga ni halalaba Milton Kalisa ndabikunze vega Sekafa iryoshye ntago twarukaga kubona Sekafa irimo amazina ameze gutya irimo ama equipe akomeye. Iyi Sekafa abantu bagiye kongera kukumbura cyangwa kuryoherwa kuri Sekafa iri tsinda rya Peri aho rizakinira niho nzabandi itsinda ririmo abashampiyo batatu Peri yaguze nibwo ngiye gupima aba bakinyi nibwo ngiye kureba uyu muzamu Siruwane Milton Kalisa ari kure ya mashoti ye yakura abazi bari abasajya bashotera kure cyane burya umusajya burya abasajya batandukanye cyane burya n'aba nuko wenda Tanzania yashaka gukina agapira keza abasajya bagira football yenda kumera ni nk'iyani wacu ariko bakaturusha imbaraga abasajya ntakwirya bagiri n'umurimo aragukora ukamwumva. Naravuze ngo uyu muzamu wa Peri barambwiye ngo afite ikiganza ngiye kumupima ku mashota akomeye cyane ba Milton Kalisa Vipers. None Vipers ngubu ibintu sigaye kina kugira n'amakadema akomeye sigaye kina umupira wo hasi ari kuri muri amashota akomeye cyane ngo y'inkuba hatari cyane. Dore match Apple na Vipers dukuze nagire nasoza press conference tumubaza uko ibintu bimeze. Ikipe yirukanye abakinnyi 1 2 3 4 5 urumva iravuze ngo ntago akazi tugiyemo Nyarugenge arako kumanukana abakinnyi bakuze cyane. Dukeneye imbaraga nshya zigomba gutuma dutahana igikombe cyane. Bamanuye umuzamu Vipers urumva we Shapeli agatoye bamanuye umuzamu nimero ya mbere ya Gabo. Vipers yamanuye umuzamu nimero ya mbere ya Gabo nibo basinyishije abanzamo muri Gabo. Banditse ngo from Libreville Gabo to Abidjan to Ivory Coast to Kitende hari centimeters Kitende oziko ariho bakinira urumva bamanuye umuzamu munyagabo bita Lois Mbaba muramubona ariya